Bakristu bavandimwe nshuti za Radio Maria Rwanda, tugeze kuwa kabiri w'icyumweru cya karindwi gisanzwe umwaka B. Isomo rya mbere turarisanga mu ibaruwa ya Mutagatifu Yakobo intumwa, umutwe wa kane, umurongo wa mbere kugera kuwa cumi. Zaburi tuzirikana ni ya 55. Ivanjiri tuzirikana ni ya Yesu Kristu kwa yanditswe na Mariko, umutwe wa cyenda, umurongo wa 30 kugera kwa 37. Nyagasani Yezu nabane namwe. Amagambo yo mu Ivanjiri ntagatifu uko yanditswe na Mariko. Muri icyo gihe Yezu yambukiranya Galileya ari kumwe n'abigishwa be, ariko ntiyashakaga ko babimenya. Yigishaga abigishwa be ababwira ati, umwana w'umuntu agiye gushyirwa mu maboko y'abantu bakazamwica, ariko yamara gupfa akazazuka ku munsi wa gatatu. Iryo jambo ariko ntibaryumva, batinya no kumubaza. Nuko bagera i Kafarinawumu, bari mu nzu Yezu arababaza ati, mu nzira mwajyaga impaka z'iki? Baraceceka kuko mu nzira bari bagiye impaka zo kumenya umukuru muri bo. Amaze kwicara ahamagara ba 12 arababwira ati, ushaka kuba uwa mbere azigira uwa nyuma muri bose, abe n'umugaragu wa bose. Nuko afata umwana amuhagarika hagati yabo aramuhobera, arababwira ati, umuntu wese wakira umwana nk'uyu nguyu ari jye abigirira, ninjye aba yakiriye. Kandi unyakira wese si njye waba yakiriye, ahubwo aba yakiriye uwantumye. Iyo ni Ivanjiri ntagatifu. Aho nanyuze nsenya, nsenya nibyo nsanze, Yezu urahanyure uhasanasane. Aho nanyuze nsenya, nsenya nibyo nsanze, Yezu urahanyure uhasanasane. Bakristu bavandimwe, kuri uyu wa kabiri w'icyumweru cya karindwi gisanzwe umwaka B, Kiriziya umubyeyi wacu iduha no guhimbaza abatagatifu Constantine, Gisela na Secundine. Isomo rya mbere twumvise mu ibaruwa ya Mutagatifu Yakobo intumwa, batangiye batubwira ngo, bavandimwe, amakimbirane akomoka he, cyangwa se intambara muri mwe zituruka he? Aho ibyo byose ntibyaba bituruka ku byifuzo byanyu birwanira mu myanya y'umubiri wanyu? Ubundi iki gitabo, iyi baruwa ya Yakobo intumwa, wakibaza ati, se uyu Yakobo ni nde? Ni wa wundi umuvandimwe wa Nyagasani wagize uruhare rukomeye mu ikoraniro ry'i Yerusalemu. Yakobo muri rusange atubwira ibintu bitandatu mu ibaruwa ye. Icya mbere ni uko tugomba kwiyumanganya gitwari amagorwa duhura nayo kuko ageza ku bugingo. Icya kabiri asobanura inkomoko y'ibishuko. Ntibituruka ku Mana, ahubwo ni ku byifuzo byacu bibi nk'uko twabyumvise mu isomo rya mbere. Atanga kandi inyigisho y'ubuhanga ku byerekeye uburyo bwo gutegeka ururimi rwacu. Aho umunyarwanda yavuze ngo, ururimi rwoshywa n'urundi. Icya kane atubwira ashishikariza kandi abakristu kurushaho kugirana ubwumvikane no kugirirana impuhwe hagati yabo. Icya gatanu yumvisha kandi ku buryo bukomeye akamaro k'isengesho, gusaba no kwemera apana bimwe byacu bihuje n'ibyifuzo byacu bwite. Icya gatandatu atwereka kandi uburyo bwiza bwo kwita ku barwayi. Ni byiza guhamagara abakuru ba Kiliziya kugira ngo babasabire kandi babasige amavuta. Aha niho dusanga ishingiro n'ubuhamya bw'ibanze by'isakramento ryacu ry'ugusigwa kw'abarwayi, rimwe mu masakramento abiri adutagatifuza. Izi ngingo esheshatu rero maze kubabwira zibumbiye mu zindi ebyiri z'ingenzi. Icya mbere ni umwete wo kwita ku bakene no kuburira abakire, biganisha mu kumvisha abahire abaribo. Icya kabiri rero ni umwete wo gushishikariza abakristu gukora ibyiza
atari ugushimishwa gusa n'ukwemera kutagira ibikorwa, bya bindi avuga ngo kwemera kutagira ibikorwa kuba kwarapfuye. Ngibyo rero ibyo dusanga mu ibaruwa ya Yakobo. Uyu munsi rero tukaba twabonye aho amakimbirane aturuka, intambara ituruka he? Ni ku byifuzo byacu birwanira mu myanya y'umubiri. Iri somo ry'uyu munsi rero icyo ritwigisha, icya mbere ni ukwicisha bugufiye, icya kabiri ni ukwirinda kujujubya abandi, kujujubya bagenzi bacu, icya gatatu ni ukubabarira mu izina rya Yesu Kristu. Icya kane twumvise ndetse no muri Zaburi y'uyu munsi ni uguha Imana imizigo yacu kugira ngo adutere inkunga muri byose. Icya gatanu rero ibyo byose bine maze kubabwira bigatuma turonka ibyishimo. Ibi byishimo rero buri wese arabikeneye. Ibi byishimo bituma tuzagera no mu bwami bw'ijuru tukishima bikomeye. Umuhereza yagiye guhereza ubwa mbere arazinduka rwose, nuko baramukingurira ahita yambara ikanzu ako kanya kugira ngo ataza kugira undi mwana umutanga. Padiri rero yagombaga kuza nyine birumvikana buri minota itanu ngo misa itangire. Umwana wari wahageze mbere yabuze icyo akora, yari afite akadenesi gato yatangira kukadunda yishimira ko agiye guhereza ubwa mbere. Arakadunda we. Padiri rero aza kuza mu isakristiya asanga umuhereza ari kudunda akadenesi rwose yishimye, reka sinakubwira. Padiri rero biramubabaza kuko ubundi gukinira mu isakristiya ntago byemewe. Nuko padiri yambara wa muhereza ka kadenesi agashyira mu mufuka w'ipantaro. Baragenda rero, mutambagiro urakorwa, misa iratangira irakomeza. Bageze mu gihe cyo gutura, padiri abwira umuhereza ngo azane amaturo nk'uko bisanzwe, ariko umuhereza yanga kuyamuha. Padiri aringinga umuhereza yanga kuyamuha. Nuko umwana aramugonda atunama nkubwire ati nanjye ndayaguha ari uko umpaye akadenesi kambye. Nuko abakristu barango bakajya bibaza ibibaye ariko baraseka. Padiri abona nta kundi yabigenza amuha akadenesi nawe amuha amaturo. Nuko umwana arishima, misa irarangira. Padiri aza kubaza wa muhereza ati se byagenze gute? Ngewe rero nyine aka kadenesi n'ibyishimo byanjye. Nuko padiri aramubwira ati ni byiza koko kugakina ni byiza, ariko kugakina mu isakristiya ntabwo ari byiza. Rero natwe hari abantu benshi badutwaye ibyishimo byacu, badutwaye utudenesi twacu, dusabe nyagasani atugarurire utudenesi twacu bagenzi bacu batwambuye. Ushobora kuba uri umugore, umugabo yarakwambuye akadenesi kawe n'ibyishimo yakwambuye. Ushobora kuba uri umugabo, umugore yarakwambuye akadenesi. Ushobora kuba muri ababyeyi, abana barabambuye utudenesi. Mushobora kuba muri abana, ababyeyi banyu barabambuye utudenesi. Buri wese rero yisuzume arebe ibyishimo bye aho biri, cyane cyane niba ari ibyishimo bikomoka ku Mana. Ivanjiri uyu munsi Yesu yatwigishije ko tugomba kwicisha bugufi tukamera nk'abana batoya, kandi yababwiye n'inzira azanyuramo ajya kuducungura. Akenshi izi ntumwa ndetse n'abandi bigishwa bari bafite indwara y'ubujiji, ubujiji bwo kutibuka, ubujiji bwo kutamenya, n'ubujiji bwo kudasobanukirwa. Yesu rero ubigishije umugenzo mwiza wo kwicisha bugufiya, ari nawo twabonye mu isomo rya mbere twumvise ndetse no muri Zaburi uyu munsi. Ni mucyo duharanire kwicisha bugufiya kugira ngo dusobanukirwe, tunibuke ibitangaza Imana yadukoreye. Bityo aho twanyuze dusenya ibyo dusanze, Yesu ahanyure hasanasane natwe dusanasane. Mbese rero mbifurije kunogerwa n'ibyiza bya Nyagasani. Nyagasani aduhe kwisubiraho, aduhe kwakira ibyo byishimo mu bwicisha bugufi, kandi ikiruta byose tuzaronka ubwami bw'ijuru. Mwari kumwe na Padiri Bertil Hategekimana, umusaseridoti wa diyosezi ya Cyangugu ukorera ubutumwa muri paruwasi ya Mwezi. Aho nanyuze nsenya, nsenya n'ibyo nsanze, Yesu uranyure wasanasane.